Inzoka z'indaya ko ntazibonye? Reka Erega nawe. burya nazo ziradufasha basi. Ushaka indaya? Yego nyine, ndimo ndashaka indaya kugira ngo nanjye nirwanarwana. Ni indaya urimo ushaka? Kayira, Kayira we, we Kayira. Think say they wise. You are a mumu man. Ariko si ubu kandi ubu ngubu wicakiriye iki? Niviriye mu kabari. Reka Hari nawe. ukuntu umuntu anywera yiwe ukabona abantu batari kubyumva. Umfatiye icyuma. Nyine ndakubaza, kuki urimo uragenda uko? Reka None se nawe. ndi kubishyura amafaranga yanjye ko mutambazaga ngo ndi kubishyura yiye? Ariko ubundi ni wowe seriveri wa hano? Njye seriveri wa hano. None nimba ni seriveri wa hano, ubundi akuye n'ubundi sinabibye kandi uvuye hariya nishyuye. Hanyuma nkwibariza akabazo gatoya. None uko se wanditse nkakubaza ikibazo nagira nkubaze, ko nabonye mucuruza inzoga nyinshi, inzoga z'indaya ko ntazibonye? Reka Erega nawe. burya nazo ziradufasha basi. Ushaka indaya? Yego nyine, ndimo ndashaka indaya kugira ngo nanjye nirwanarwana. Ni indaya urimo ushaka? Kayira, Kayira we, we Kayira. Uwo Kayira niwe ndaya, ariko ubu nzaniye igikobwa gicaka Gomanyi. gifite amatayi n'amannyo, uko ubu dusiga twikundira innyo. Reka nawe. Nubwo hari umuntu wavuze ngo innyo ngo hari ibintu bivamo bibi, ariko dusigaye twikundira innyo, ibibuno. Ibyo babyita za nyashi. Izo za nyashi rero ziba zimeze nka za nzoga tuba turi kunywa, zimeze nka na uzi ko zino nzoga mugira aha ngaha zimeze nka nyashi nazo. Nyine ceceka, araje. Mube musi nka amahoro, ndaje njye aguze nkawe uba wase uba wagiye ugagarara mu muryango. Kuko ubundi igihe nagusigiye mu kabari nibwo ikiza. None se uri gusambanira imbere y'umuryango ko mbona? Wowe. Mu ndebera none ahagararanye. Uyu ni seriveri yari yigize ngo umuntu ngo ajye gucunga umutekano yawo ku muryango, ndebe. Serive ko uhagaze hano uri gushaka, ntabwo njye ntabwo. Ubwo se Uyu munsi nari nazanye amafaranga yo kugura inzoga gusa, nta bintu byitwa indaya nshaka kugura. Serive, uri kwicuruza se? Na njyewe namusabiye ikiraya, noneho sinzi ngo icyo ahamagaye, sinzi ubwoko bwayo, niba gifite ikibuno. Ako nawe upfuye nabi, ubu utangiye kuzana ibintu byo kugura indaya, ni ukuri nyumva. Ntabwo ari ugufana. Inzoga Inzoga n'indaya biragendana. Ahubwo serive, egera hano, rebera niba nawe Serive. ari guceka afite akabuno. Hindukira ndureba. Ndakwiyamye. Ntundebera. Ase serive, mva nkubaze. Ntundebera. Aho mugani hano nabonye inzoga nyinshi z'ubwoko bwose, ariko nta ndaya nabonye. Ngaho niwumva ko yunze muri rya rindi nakubwira, mujye mudushakira uturaya two kwirwanarwanaho. Ako serive, uzi ko buriya ngenye nshyukwa? Njyewe uzi ko ndi umuntu ushyukwa? Biri sérieux. Njyewe ndashyukwa na kuko ndashyukwa. Reka nkubwize ukuri, iki kibazo kirakemurwa n'indaya. Mudushakire indaya hano, nimutanazishaka ntabwo mva hano. N'ibyanga. Baruma umva, ndagasenya, mushakire indaya. Ariko Ako serive, namwe muzajya mubwa bosi wanjye agura ibintu bizima. Mucuruza mu kabari gashaje gutya kubera iki? Kandi niwe wanzanye wa mugabo. Ako nari nkuzanye nibyo, ako nawe wari unsize. Ako seriveri, ko mbona ufite amabere Ako se wagira ubundi ngo ikibazo yonyeje. mufite ni iki? Ko ufite amabere wagira ngo wonyeje ibyihebe. Ndakwiyamye, iby'amabere ntibikureba. Amabere yawe ni Ah. manini, twereke ku mabere. Twereka amabere, yeah, amabere Jya ucangamuka. Yewe, twereka amabere. Mumvana. Serive. Ibyanjye njye byose ni amafaranga. Ova rero. Serive, ushaka amafaranga? Ashaka amafaranga ngo njye nayamuha. Reka nk'ubu bazi ikibazo. Serive, akira, ajya kugurisha ungaruza. Icyo ni ikibiriti, ntabwo ari amafaranga. Nyine nanjye nagicuruza ngaruka. Niba ari umuntu ufite ibibiriti. Seriveri, nzanira indaya yo gutwika. Ariko umva, igira hano. Ndakwiyamye. Wacyo cy'amabagabo. Ndakwiyamye. Ema akabizu ndakubwira. Ukari ukagira amahane shaho, kugira amahane ukagira n'abasinzi wanjye gira. Oya, bosi, we bosi wakwirukane kuko ntabwo ushoboye akazi vraiment. Anyirukane se, nimwe mwamesheje akazi, siko nta soni mugira. Umva, ntari na cya kirara nakubwiye ko wamuhamagaye kataza muza. Nibere se. Ibyo ntabwo bikureba. Icyo ni ikibuno. Erega mujye mureka abasore tubateshe umutwe, nicyo twaremewe. Reka nkubwire. Umugabo ni amafuti ye. Reka nkubwire. Yego. Ubu njye namutera umunigo nkamusambanya ku gahato. Oya, ribu bakanuye amaso, ntabwo wamusambanya. Aho si iyo ndaya yaguhamagariye iriya gitaza? Ngo ntuzuzanire iyo nda. Iyo ndaya wahamagaye yibwiriza. Ngo niba ngo ni kayira afite akabuno, afite ikira kahangaha, nta kintu cyakora bafite ubuntu bw'ubuyoga bw'ubudundu, ubwonko bwapfa. Nari mbatwariye ikibiriti, njye nawe kujya kugihamamada, njye ntabwo njye nyine. Musubize ikibiriti. Fata ibibiriti byawe. Fata ibibiriti bishyire mu ibere. Ndakwiyamye. Hano hataba intambara, ndakwiyamye. Ntuza, reka nkubwire. Ndakwiyamye. Iyo utafata uzi ko kiba kimpotoye, akira ibibiriti byawe, ako jya ureka. Ese nzi aho mwabikuye? Ndakwiyamye we. Reka nkubwire satani, reka nkubwire satani, reka nkubwire satani. Kandi Ibibiriti si amafaranga muri kumva, fata sha, njyewe bakubwiye. Rebereza ingegera, ubu usa nk'uyu nguyu azabona umugabo koko? Uzahomera mu kabari we. Ntukajya ugira ngo twasinda turi basima. Wowe uzahugira mu kabari. Garuka mwana. Ntabwo uzantabara. Ntabwo tuva mutaduhaye indaya. Nta nubwo noneho amafaranga Birahindutse. ntajya amafaranga watanze, ntabwo navana nabonye indaya Dukeneye indaya. yo kurongora. Nawe niba uriyo turakurarana, kandi turashaka indaya imwe kugira ngo tugigirire uwaba. Ndaye. Rema. N'imbwa se ko n'imbwa nayo. Ngo nkubwire rata ndaya. Ndakwiyamye, vuga utamfataho. Kabonye ntabwo ari indaya. Reka nkwereke, dushakira indaya. Shaka ibintu indaya. Tubyoroshye tukugirire impuhwe, kuko mu kanya turaza gusara iki indi. Ya ndaya iraje. Nuriya. Iriya ndaya nayo dushaka. Nta kabuno, nta ki, ako reka ibanzize, vayo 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 hano. Ase murimo murampamagarira iki, ko nari nifitiye ikigabo kiri kunyitaho? Uragahamagarwa n'Imana. Reka nawe, yarazuminga ugundi kurareba ugundi, reka Niba nawe. ari iyi ndaya N'uyuza. wahamagaye, ni iyi ngiyi cyane ni Uragahamagarwe n'urupfu. Reka tuvuga ko hari indi ndaya isigaye. Reka nawe. Hamagara iyo ndaya ngo ni Kayira. None uhamagara. Keyira. Kayira wahamagaye. Yambwiye ngo ni Keyira, sinamukubwiye. Keyira ni uwuhe? Kayesi. Ni uwuhe? Keyira n'uyu. Uyu se dore nguyu ntabwo. Mwese uri kubona nitwa nde? Uyu w'imifupa, ibona uko angana. Iyi ndaya njye Washatse. ntabwo ngiyama. Hindukira sha, hindukira turebe, twereke ibyo ufite. Ehe, garuka inyuma, ehe. Cukuza turebe. Nagaruke gato turebe, garuka, ongera cugusa, cugusa gatoya. Agwa, ariko rero yari afitemo utubuno tukirimo, utubuno two tumeze nk'utugonya amaye. Barashima. Uzi ko wagira ngo bamucishije ipasi ku kabuno? Ubu se uyu niwe uzanye, watuzaniye umwana muzima, vipi zawe? Njye ntabwo nshobora gutaha. We uramufa uzi ko nari nibagiwe mfata ya mifupa sha, nari nibagiwe mfata imifupa ku manywa. Somo muraduseka. None se muhise mukundana se? Ahubwo urasebye. Bigenda. Hanyuma se ko wanyitaga imifupa, akaba wari uri kunyiyambirishwa aho? Mfite amafaranga yanjye we. Niba uyafite se, hanyuma kuki uri gufata imigufa? 500 ni makeya. Uwitonde, ufite amafaranga yanjye, nubwo nanyoye ariko nanasigaza y'indaya, 500 ni makeya. Mwagiye mukorera amafaranga. Iyi ndaya ituzaniye irahendutse cyangwa iraheza? None se ko numva wowe ubonye indaya, ubwo njye ndaza kujya aho umuco mu wanga aduteje imyotsi nyine njyewe ako nanjye nzi ndi kuvuga amagambo menshi, sinzi niba ari uko mba nasinze, ariko ndashaka kukubaza ko wanguriye inzoga, ubu kongorera indaya nibyo byakunaniye. Mbwira, njye kubonye indaya, njye ndaza kurongora nde? Cyangwa njyewe umbwire mpite mfata uyu nguyu, njye sinya nyine. Ngaho ndebera ukuntu aba ngaruye. Undebere niko indaya ko ubonye indaya nje azi we. Uzi ko uvuze amagambo menshi ugatuma nsinda. Ngaho nyumvira wasindishijwe n'izi ndaya uri kugenda utuma. Ahubwo reka nkwere kano kantu, nubwo ari imifupa tukajyana urakashimiye tugakorera uwa babiri, kuko ni 500 twemeranyijweho. Niba ari 500 rero urakuramo 25 yawe, nanjye nshireho 25, tukajyana uwa babiri, kuko n'ubundi kino giseriveri byanze kuva kare wakibonye, gishobora kuba gifite umugabo cyangwa abagabo benshi, kandi ninjye ubikubwiye, ndabeshya? Ngiye mfata amafaranga 250 yanjye ngure iyi ndaya. Nubwo ari umufupa ariko umuntu apfa kugerageza, erega wa mubyeyi we akava ahakomeye. Nyine reka mbanze nkubaze, wanguriye inzoga nanyweye nasinze. Hari None se wanguriye n'indaya nkayirya nkasinda? Ariko iyi ngiyi ntabwo ihenda, 500 iyi ngiyi. Niyo yakwatse? Ntabwo yahenyetse ariko sinayarenza. None se reka nkubaze, iyi ndaya reka nkwereke katugere tuyirongore tuyice rero ititaha. Kuko kari imifupa buriya ntikatugwaho. Murakagwa muri wese mwangegeramo. Murabona se uyu banza urebe uyu musatsi, urebe n'imyenda nambaye ugeze hasi, urebe ibintu byose nambaye, urumva byagura amafaranga 500? Reba ubundi abantu nka ubanza ureba izo nkweto wambaye, nawe urebe izo nkweto wambaye, mubone kunyita ngo ndi umufupa mwambe siremo. Ntabwo muzi ko muri ingegera? Mwamahera umwe murafata 500 mukayaha uyu nguyu. Se 500 mwebwe bayabahaye yavamo iki? 500 sha, bigaragara ko nta mafaranga mufite. Ubundi se mwagiye? Aha hantu nzanye nizere yuko hari amarogi mazima. Amarogi mazima? Nizere ko aha hantu nkuzanye abakobwa baho uba uri bubanyaze. Nimba utari bubanyaze baguha igitanda, bakaguha amashuka. Nimba utari bubanyaze araguha nyokoda. Uziko kano ariko nshaka agenewe. Ngewe ndakubwiye, nimba utari bumunyaze aha hantu, ikintu cya mbere ni ukumunyaza. Niba utari bumunyaze, ikiri buze gukurikiraho nawe uracyumva. Ubwo nyine ni senyeri. Ibyo bintu ceceka, ibyo bintu ndabyishoboye. None icyana afite noneho nyine nawe wabyumvishe nyine kwa kuntu nyine kiri. Reka nkwereke. Umva se, buri aha ngaha mbanze nzane chérie wanjye, kanze mbanze nzane chérie wanjye. Nuriya. Mbanze nzane chérie wanjye. Sawa. Buri aho ngaho. Okay, genda naribi. Sawa. Ariko Ariko mana yanjye, iki gihugu gishobora kuba ari ikigoryi. Oroshya ndebe uwo kigiye kunyaza da, ushobora gusanga ari ikigoryi nka nyina. Aka kanya gisa kiza se kambe nica. Ntabwo nagusondeka, nibyo nakubwiraga. Aha hantu harakeye, ahantu hari umucyo. Noneho rero Tayi nziza niyo yabujije umukobwa kuruha. Yewe we, agahinda koko, babivuze ukuri, tayi nziza niyo yabujije umukobwa kuruha. Ubwo se nk'aya magambo yose uri kuvuga y'iki? Ariko iyo mundebye mubona ntumva amagambo ndi kuyavugishwa. Ndi kuyavugishwa n'iki? Ndi kuyavugishwa n'imbwa mbonye muhungu ikuzanye. Iyihe mbwa se? Iyihe mbwa y'inyankaragata? Eh, ngo ndimbwa njyewe? Kabwagurumira n'ibikunigo unyaremo wa mbobo. Urabona ukuntu gasa? Ushatse kuvuga ko ndimbwa? Umbonyeho umurizo, umbonyemo ka, umbonyemo ka kegerayo imbobo gusa. Hasi nkawe iyo ukoze wabazana aha ngaha bo babikura he? Reba utu tumayi wowe, nkawe ntugira agatwe keza, ntugira agasatsi kirenze, dore ibintu wambaye nkawe. We. Ariko wanyana y'imbwa we, ndakuzanye nkuzanye muri lodge nziza, none utangiye kunyicuriraho ayo magambo yose. Ceceka, kuvuga menshi siko kuyamara. Itonde nagusekurira aha ngaha ugahita umbona ski, wanyana y'imbwa we. Wa muhungu we, ubanza uri gatumwe. Ceceka aho ngaho nawe wandaya we, aho nimbura mukorora. Tu, nawe ujya kurongora ibyo urongora wandaya we. Ski, dore ko byose byabuze ubwenge bukarura n'umuco. Mve mbere se nyine, genda gusekura ugahita umbona. Mbese ko kigafite ari keza, kirakanyaza da, nako ndabona gafite amazi kumva gatangiye guta. Ako se buriya cyagatatsara. None se aba bantu baje mukomeze muze narebe, nimukomeze muze muhage muze narebe. Ntumbwire bagiye hese kari kumwe n'ikigabo zana si uyu nakubwiraga. Niyo niyo kayirasa nariko ni wowe kayinja. Turi hano nyine. Umuvugisha indaya wahamagaye. Si ukugushihura uyu si we kayira. Komera komera wa mugabo. Nagasuhuzanye n'abakene. Yanantera mariburu. Muri gushaka iki hano? Murimo murashaka iki? Twebwe turimo turashaka amarogi. Vuga cyane ntabwo ndi gukunda. Turimo turashaka amarogi. Turimo turashaka amarogi wa mugabo. Igicucura. Avuze ngo iki? Ngo amarogi. Amaki? Amajyogi. Uri gushaka amarogi? Ikinyarwanda ndimo ndavuga, mvuge mu Cyongereza, mvuge mu Gifaransa, mujye bisubiramo ibintu wari uvuze. Reba gushaka amarogi. Reba kana sha. Se washaka indaya do? Nizi mayibobo koko. Nizi mayibobo. Iki? Nizi mayibobo koko. Winasha wijire. Mwanywereye he? Wijire ndebe. Indaya murafuhirana. Barata uyu nguyu n'umwishinga aba bose basinze. Ufite amafaranga. Niwe uyafite se. Twari tuje gushaka serivisi hano. Basinze wowe wabaguriye. Tuje gushaka serivisi hano rata. Uva nkubwire. Ndabona rero hano. Nta serivisi hano nta marogi ahaba. Iyi kabari yaragoswe. Uri gushaka iki? Urashaka amarogi yo mu byondo. Nzanye na shere wanjye tuje kurara hano. Habamo imperi. Hano habamo imperi. Iyo uryamye igiheri kigushinga ahangaha igiheri. Umva mutambuza abakiriya habamo imperi se mwaryamyemo mwazibonye? Haba imperi. Umva rata tuvugana babari. Twigendere rata. Reka nanizo ngegera. Murandeberara. Mugende mwambwama. Wapa TV show ahe oye gongwiji. Wapa TV show umuriro. Wapa TV show bone wabo ahe oye go. Bone wabo.